Ekipe aho tugeze turahishimira kuko twahereye ku gushaka abana b'Abanyarwanda, ko ni kimwe mu bibazo twagiye duhura nabyo mu myaka ishize. Ubu turi ku isoko ryo gushaka abanyamahanga biyongera ku bandi dufite, ariko turi kugana ku musozo kugira ngo ubu imyanya dusigaje gushyiramo abakinnyi ni mu izamu nimero 1, kuko dufite abanyezamu babiri ubu ngubu, ndumva Kuyate na Yves. Olivier yari yarashoje amasezerano, turi kuganira ngo turebe aho twahurira, ariko mu izamu dukeneye kongeramo imbaraga. Mu gice cyo hagati, muri mediane, turashaka kongeramo undi mukinnyi umwe, ko dufitemo abakinnyi babiri b'Abanyarwanda, twumva ko twaramforosa n'umukinnyi umwe w'umunyamahanga kugira ngo turusheho kubaka igice cyo hagati cyacu, ndetse no ku busatirizi turifuza kongeramo rutahizamu kuri nimero 9, wa wundi uduhesha igikombe cyangwa se ibikombe. Aho ngaho kandi tukagirana option zo kongeramo Abanyarwanda. Ngira ngo numvise akenshi mu biganira, turi mu biganiro na Mukura ku mukinnyi Eritetu na Zuber, ni abakinnyi bakina ku busatirizi. Aho naho ibiganiro bigeze kure. Nyuma y'aho ngaho ndumva tuzaba dushoje, ariko iyo turebye tugeze hejuru ya 80% y'umushinga w'umukino w'umwaka utaha. Ubundi murabizi akenshi twajyaga kugera igihe cyo gufunga isoko aribwo twebwe tugiye kurirema. Ubu twahisemo yuko turirema kare, ahubwo tugategura ekipe yacu hakiri kare. Muzi ko dufite Rayon Day mu minsi iri imbere, dufite Sekafa mu minsi iri imbere, dufite gusohoka muri Confederation. Ibyo byose twahisemo ko tubitegura hakiri kare. Yemwe kuri uyu wa mbere turateganya yuko ekipe yacu aribwo izatangira imyitozo.